Kandi afite umugore je. Nyamubona se ajya anyurwa? Aho. Bella. Ugiye kuvuga ko ntanyurwa se? Do wabyumvise ko arimo arasifura? Wamubonye ko arimo arasifura? Wamubonye ko arimo Ubu si arasifura? umugore unyicaye imbere. Ngaho. Nakubwiye, wabonye ko arimo arasifura? Kandi ari kumwe n'undi mugabo. Oya, uriya ni imandwa yanjye Gasuku. Dore mwana avuga ngo wamuririye miliyoni sha. Uhe? Arewe. Uhe? Uyu Bamwita dore nde? uyu. Bamwita nde? Witwa nde sha? Costa. Ngo Kosa. Costa, uranzi. Ah, uwo mwana ndamuzi, uwo mwana ndamuzi. Ah, uwo mwana. Yego. Uwo mwana yaje ku kazi ngo tumufashe, turamufasha. Ukuntu ibintu bigenda rero, we maberanye kunyamabondo, uretse gato mukubwire ukuntu ibintu bigenda. Ntabwo abantu bose baremewe gukundwa. Mwe wanjye no muri 500 wemera ukabamo nitumira. Arewe. Kandi naragukoreye ibyo nagombaga kugukorera. Wankoreye iki kunkwepa buri munsi? Ndanaguhamagara ukanyita, wakumva ari ugahita ukupa. Asante sana Gisele, asante. Abo samaje. Nturebe ukuntu gasa nk'inyoni, reba ukuntu gasa nk'inyoni mbera. Gusa na nyamabondo. Reba ukuntu gasa nk'inyoni y'ifundi. Naba nawe. Niko mbera mvano, rero ukuntu gasa nk'inyoni y'ifundi. Navugisha ukuri, urabona nsa nabi koko? Ariko sha, uva kubwiza ukuri pe, nanjye Urabona nsa narirushya. nabi kwe? Nanjye narirushya, uva kubwiza. Noneho Bera, Bera nibe nanjye buriya nibe nanjye wenda n'abantu bashobora kuba banandeba kuri YouTube, niyo ntavuga nyine bagapfa no kureba n'uburyo nteyemo, urumva? Nanjye bandeba ariko. Uretse gato, nk'aka kantu bari kukareba bate koko? Rigo Bera, mvara ubwiza, aka kantu wakareba, ni aka kantu wakareba koko? Ndagafasha, ariko tugezemo hagati nkabibona neza ko nyine kadashamaje pe, bikajya byanga, abantu ntibakarebe ngo gasa n'agashiriri. Nase ubundi Gasuku, uyu muntu koko wari umukuye hehe? Impamo ya Mungu, kari kavuye nimba ari ku kihe kigo, sinzi ahantu kari kavuye, urumva? Ngo ni mu Bugesera. Mu Bugesera. Udufaranga twako. Naturiye kakiza Yari nimugoroba. warariye udufaranga twe je, urukumva wowe n'Imana izakubabarira. Kandi naragafashije Bera bikanga nyine. Wagakoreye iki se ko n'ubundi? Muri turuwasi. Naragatwikiye, ahubwo abantu banga kugakunda. Ayi. Abantu banze kugakunda pe. Ako ntago nakiba, ni ukuri kw'Imana pe. None se na Nyamabondo buriya nawe uzamubaze, nawe ava muri gereza yahise aza kundeba, nawe ndamubwira ati nutampa amafaranga, ndamubwira nti nutampa amafaranga. Njyewe nta mafaranga wigeze undya. Nyine namubwira ngo nawe nutampa amafaranga, ariko nakubwira ngo nutampa amafaranga sindi bugufashe. Ni nayo mpamvu koko ntago Oya. Sultana, asante sana, kubera ko nawe ntamushyizeho akaboko, niyo mpamvu ubona nyine adashobora gutera imbere, akeneye akaboko kanjye. Ubu natera imbere wanjye gera we, ubu nicaye muri botike yawe. Nicaye muri botike yanjye, imodoka iraparitse yanditseho Nyamabondo, inzu yanjye iruzuye, ubwo ufite ikihe kibazo? Ntabwo ushobora gutera imbere utamfite. Yewe, ziriya mandwa zawe zavuye no mu rugo kubera kubuzabuza ibyo kurya ngo Utamfite. cyajya ubyihorera. Utamfite, asante sana Jojo. Guys, noneho ikintu gihari ni iki ngiki, guys, mumbabarire mu nkande y'utuntu tugaragara, dutangire ku mibare minini, ba nkande y'utuntu tugaragara, sibyo rata Bella? Mumugurire agasamake, akumva isamake. Bella niwe mbwira. Uyu mubuye baramwiba. Ni ukuri kw'Imana, mu Uyu mubuye nkande yashubije pe. Mu nkande y'agasama. Noneho abantu nibura mwihanganira iki gisura cya Mamabondo, uri kumva? Bantu mwihanganira iki gisura cya Mamabondo, mwihangane mu munkanire. Iki ngiki rero nayo kivuga nabi sha Bella, iki ngiki kivuga nabi. Avuga nabi. Iyi kivuga nabi, urumva ko ryaje ngo abapagasi. Ni ikimerajanga. Utamase ko ngabanywa we. Ah, nta muntu uri umupira atarimo kunywa. Umuntu uri umupira utanywa mumwirukane. Umva, wabyumvise? Nabyumvishe. Nyine kivuga nabi pe. Uyoboye kabono migurwa rw'agaso. Iki nacyo kiramutse giteye imbere nta wagikira. Ariko shaka gaso, ujya uvuga ko ntateye imbere koko? Iterambere ryanjye ryo kubura ndarikesha Tayifa. Tayifa nshyiriraho. Ni ukuvuga ko umubonye ahangaha ushaka kongera kumwiba. Oya, Tayifa se n'ubundi ko igihe cyanjye bakizi. Ubu kuwa mbere ukindi azama. Kandi ukora. We gukora no guha ni ibintu nose ntabwo urimo gusabiriza, ntabwo uba muri Amerika ura? Yego sha, uzi ko wasaze neza neza. Arahembwa, ahembwa buri kuwa mbere. Narasese ndagize ndabyibuha. Ahembwa buri kuwa mbere. Inde? Niba ari Nyamabondo. Nyamabondo gahembwa kubera guharabika biriya akora se? Njye ntabwo njya mparabika, buri muntu waba uzi narahababitse. Ntabwo azi guharabika. Nyamabondo. Bwira umuntu nanjye. Ariko Bwira uzi ariko mparabika. Bella, uzi amagambo Guharabika ni wowe. Uraharabika. Uzi amagambo Uraharabika. Uzi amagambo cyavuze kuri ntuza kuri disiklema. Gesa ntiyari yamvuzeho, yabanje yankoze yisaha. Yewe sarubwo mba ndimo ndasabiriza rwa nkeneye isamake, urimo Oya, ariko gushaka isamake. Nibura basi bagukunda bagukandaho. Oya, niba byihorere ntawe nsabye, njye sinsabiriza. Nibura basi bagukunda bagukandaho. Erega Gasuku, ibi bintu ntabwo abantu bose babivamo. Njyewe mbura byo kuvuga ngo thank you, ngo thank you, ngo thank you, ngo thank you. Ni Gasuku. Ahubwo ni ikimwaro uba ufite ukavuga uti n'ubundi ntabwo babikora. Nawe banza urebe. We uraho neza? Dore ngo uyu musaza ngo uyu Uraho? musaza. Gasu. Komera. Wari inshuti yanjye sha, none warancitse sha. Muzihiza. Ah, turaziranye Gasuku. Uzi ko uri umukene, mwahuriye he? Arewe. Gasuku urakajya abana n'abakene. Gasuku we. Yo. Umeze ute sha? Ni sawa, ni Nibwire. sawa. Bondo bari aho harimo acyatsa. Dore ibintu bakiriyeho none bisaba 1500. Urabizi ko n'ubundi ndagaruka mbigushye, uzi ko n'ubundi njyewe ndagaruka mbigushye. Gace nyoko, ngeze sijya nkubona urimo urajya kubitanga ahandi manyoko. Oya, najyaga nkunda kubyihera Tayifa, ariko nawe ngiye kujya ngo naze ko mbona uri umutindi. Akabyihorera kaswere. Umva patiri, umuntu utanywa umusohoresha usibye n'itara bareba umupira neza. Ariko noneho kabisa. Iryo ni itara we, iryo do. Nawe ukize. Sha, nta mutwe Urumva neza? watekeye mu isafuriya koko. Uramutse ukize noneho hashya, uramutse ukize sha hashya. Ndi Burundu. umukene. Wowe.